pues ya, ya nada más. Yo ya chiquerí. Vaya por la delite. Por el presidente chico. Puro. Ama. Mazañe. Vaya por la mise. Ama. Ya nada más mujer. Vaya por la. Vaya nada más vacía. Karibu muri jana ambaye mji wa Kigali na muri local government family. Tuna ikaze turabishimiye. Kandi turashimira abaturage babagiye icyizere. Kubera ubunyangamugayo n'ubushobozi babonyemo. Kugira ngo rero nabyo tubishimire abaturage kandi tongera kwibutsa ko icyo cyizere gifite aho bagishingiye. Yarebye amateka yanyu mwembi experience yavuga ngo abaturage ntibibeshye. Congratulations. Mujyanama uru rwego mu by'ukuri mu rwego rwa local government iyi niyo mu rwego rusumba izindi mu kuzamutse muri council za Njyanama. Mujyanama rero kuri uru rwego uretse n'ahandi ko ushaka kumujyanama aba ari inyangamugayo akwiye kuba ari inyangamugayo akwiye kuba yumva neza inshingano cyane cyane ishingiye ku bwitange. Mujyanama ntabwo akorera umushahara, ni akazi gashingiye kuri patriotism, gashingiye ku gukunda igihugu, kwitanga, gukorera ubushake kugira ngo umuntu rero atoranywe kujya muri kano kazi agomba kuba ari tayari yiteguye gukora ako kazi atanga umusanzu we mu kubaka igihugu atiganda tumva afite n'abasigaye. Njyanama y'umujyi wa Kigali rero niyishyiraho umurongo ngenderwaho w'iterambere ry'umujyi wa Kigali kubahirije amategeko nk'uko yanavuzwe. Ntabwo washyiraho umurongo ngenderwaho nawe udafite umurongo, ugomba kuba ufite kapasite kugira ngo ushobore gutanga wa murongo ngenderwaho. Turasaba rero umujyanama guhora yumva aharanira kumenya kugira ngo agire bwa bushobozi bwo kugira ngo agire icyo atanga kijyanye no kubaka icyo cyerekezo. Umujyanama kandi w'umujyi cyangwa njyanama nishyira imaze gushyiraho umurongo ikanakurikirana noneho nuko ibyemeje birimo gushyirwa mu bikorwa bishingiye kuri politiki rusange y'igihugu bishingiye no ku nyungu z'abaturage muhagarariye. Hari ubwo njya numva hirya no hino cyangwa n'ubushakashatsi tugiye gukorwa twumva abaturage baravuga ngo hari uruhare bagize mu itegurwa ry'ingengo y'imari, abaturage bavuze ngo imihigo runaka ntabwo bazi uko yateguwe. Ubwo umuntu wa mbere baba batunze urutoki ni umujyanama, kuko umujyanama ahagarariye abaturage. Bivuga ngo ubwo rero umujyanama ntabwo yagize communication n'abaturage, ntabwo yakiriye ibitekerezo by'abaturage babizane muri ya nama, nta nubwo yasubiyeyo ngo abahe feedback. So nuvuga ngo inshingano ikomeye usanga tutarashobora no kunoza cyane mu miyoborere yacu hano mu gihugu
abajyanama iyo bamaze gutorwa ubona batagifite connection cyane n'aba baturage icyo ni ikintu dukwiye kongeramo imbaraga bwo usanga kandi tumaze iminsi tubivuga njyanye n'inama nagiranye na abaperezida b'abajyanama bose mu gihugu byumvikana ko no mu ngengo y'imari iyo byatowe haba hakwiye kubamo amafaranga yorohereza abajyanama kujya muri constituencies zabo kugira ngo bakomeze bingejinge ababatuye kugira ngo bakomeze bajye inama none se wasobanura ute ko hari abaturage bo mu telefone ku radio batabaza bafite ibibazo kandi bahagarariwe n'umujyanama ni ukuvuga ngo wa muturage mbere yo gutelefona ku radio avuye gutelefona umujyanama ati my cancer ati mbarize nanaha kuki iki kibazo cyabaye kuki umuturage ari gutelefona cyangwa ko kuki umuturage yandikira perezida wa repubulika cyangwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu cyangwa minisitiri w'intebe cyangwa umuvunyi atabanje kunanirwa cancer ataboneka iyo connection dukwiye kongera tukayinoza tukaba connected cyane n'abaturage kandi ubwo iyo mwirangiye inama y'umujyi wa kigali haspiya ogani nuko muzi ko mukwiye no kuba mufasha izindi njyanama z'uturere n'imirenge kugira ngo nazo zigire the same capacity na connection n'abaturage kugira ngo kuko abaturage batwibonemo ko tubahagarariye tubafasha no gukemura ibibazo byabo icyo ngicyo ni ikintu gikomeye numva za njyanama rwose zikwiye kongeramo imbaraga bageti ni mu muzitora ushingashyiramo izo facilities zibafasha connection n'abaturage kugira umwanya wo kwigenga iyo constituencies zanyu mu mirenge mukaganira n'abaturage mukanashyiraho communication channel ya hagati yanyu n'abaturage kuti niba ndi nje muri iyi nama njyanama y'umujyi mpagarariye private sector issues za private sector muri uyu mujyi zijyanye n'uko uyu mujyi ugomba guteza imbere ishoramari ugomba guteza imbere ubucuruzi ugomba guteza imbere abikorera abanini n'abato cyane washyizeho umurongo washyizeho kugira ngo first of all ubone ibitekerezo byabo uzana muri iyi njyanama cyane washyizeho kugira ngo umujyanama uhagarariye private sector mu murenge ku karere mube mushyaringa cyangwa washyizeho kugira ngo noneho abashoramari komperensi zabo baba banafite ku mujyi ushobore kuzimenya unafashe no kuzibakemurira bimeze bite tujye numva iyo ni inshingano ikomeye tugomba kongeramo imbaraga muri focus mu bajyanama kugira ngo kuko dutange inama tunafata ibyemezo biri informed na icyo abadutoye bifuza ariko tunagire capacity yo kubingejinga kuba hafiriba hari no gusanga abantu batelefona bakompurayininga kuko batari na informed kuko badafite amakuru ahagije so that means we need to put in more effort kugira ngo dutange amakuru of course nyobozi ifite inshingano za buri munsi gukora ibyo ngibyo ariko buri kindi njyanama ishinzwe ni oversight nko ku bugenzuzi kuri nyobozi iyo mwemeranyije nyobozi yabikoze
kona sanze ibyo twari twavuze bitakuzuza nyobozi nayo igashyirwa kutasi iyo mikorere rero niyo yakomeza kugenda ishimangira imiyoborere myiza turimo kugenda twubaka muri kino gihugu cyacu ikindi nakwibutsa ni uko abajyanama barangwa no gukorera nk'ikipe bagakorera hamwe bakuzuzanya bakarangwa n'umwuka mwiza hagati yabo ntitwumve abajyanama nanone barimo bakora batuzuzanya badafatanyije ibyo nabyo ntabwo byubaka kugeza ubu nta kibazo turumva muri njyanama y'umujyi wa kigali bashimira cyane turifuza ko byakomeza bigakomeza n'ikipe n'abajemo bashya bakongera imbaraga mu mikoranire myiza nyazimo ikindi cyo kurwanda nagira ngo ibindi byavuzwe byo kumenya gukorera kuvuza inshingano abantu bashingiye ku mategeko no gufata ibyemezo byose nshingiye ku mategeko ibyo ngira ngo byakomeje gusobanurwa gukora umurava ibindi musanze abasanzwe bamenyereye akazi nta mpungenge mfite ko mutazakora neza icyo twabifuriza ni akazi keza kandi ikindi nababwira ni uko muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu gukorana hafi